President Jeffrey Michener. Ati uwo muvugana ni Perezida Geoffrey Michener. Nakubwiye, kuva bagaruka muri Amerika, Amerika imeze nk'iyasubiye. Perezida w'Ubushinwa bita Peng ngo yohereze mu Buyapani, ntayo yabahaye, Abayapani bari gupfa. Ndagira ngo ukurikire filime. Perezida w'Ubushinwa menya afite ikibazo, imiti yohereje mu Buyapani akaba ari imiti ya pirate kandi Abanyamerika baramuhaye ya original. Ikibazo cya politiki gitangiye kubyivangamo, aho igihugu kimwe kubera amakimbirane gifitanye ikindi, amakimbirane y'Ubushinwa n'Ubuyapani ngira ngo murayazi ya kera. Sasa Ubushinwa bwimanye imiti Abanyamerika babahaye. Ni kuvuga ngo ufite isura nziza, uzi ubwenge, bigaragara ko kava ari karekare kari kutubeshya, kavarere kabeshya. Kumbe yavuga ngo afite isura nziza, aho gasobanura nk'abasobanuzi b'iyi minsi bajya babeshya, ngo ari kuvuga ngo isura ye ntabwo yayikunze, kandi Umushinwa yari ari kuvuga ngo ufite isura nziza, ufite n'ubwenge rwose, candara twaguhuye nawe. Wa mu Perezida Peng ukomeje kwimana imiti ku Buyapani, cyangwa se nimba yabahaye yarapiraswe, cyari icyorezo gishya. Welcome you to New China. Agwaye ikaze, ngo urakaza neza mu Bushinwa bushya. Wibuke kuva icyorezo cyarimbura ahantu, mbega bari gusa nk'aho ari bwo bari kuvugurura, bahita ahantu ngo ni hashya. Thank you for hosting this event. Cyane cyane biri kuba cyane, abantu bari gupfa. Which means the cure we've been sending Bivuze ngo imiti twahoze tubohereza twebwe nk'Abanyamerika, twohereza hano muri Aziya, abandi baperezida ba Aziya barabyumva ko Umunyamerika yahereye kera yohereza imiti hano mu Bushinwa, ariko Umushinwa ntabwo yigeze abaha imiti. Abahinde barahari, Kamboji irahari, Ubuyapani burahari. Dore perezida w'Ubuyapani ukuntu areba umuginga sha w'Umushinwa, bamuhaye imiti ngo aduhe Abanyamerika ntiyayiduha, eh? hasn't gotten to the people. Bivuze ngo imiti twagiye twohereza mu Bushinwa ngo muhe ibihugu by'abaturanyi namwe ubwanyu ntabwo itangiye kugenda ugenekereza cyangwa ushaka guhimba inkuru. Ndagira ngo ukurikire filime. Biriya bihugu by'ibihangange, urugero Ubushinwa, Ubufaransa n'ibindi bihugu usanga biyobowe n'abaperezida nyine, ukuntu usanga uzi uri perezida uvuye muri Amerika, wahura nawe akazana umusemuzi kandi yumva Icyongereza, ukajya uvuga akabyumva, ariko kugira ngo akwereke ko atabyumvishe, cyangwa se niba waba ubizi ko yabyumvishe, kugira ngo akwiyemereho gusa, akajya abwira umusobanuzi ati "Nsobanurira." Yarangiza akabwira umusobanuzi mu kirimi cy'iwabo kugira ngo aheshe agaciro ikirimi cy'iwabo, umusobanuzi akongera gushyira muri rw'iwabo. Ariko ubundi kirazira, buriya ntiwakumva perezida w'Ubufaransa yavuze speech mu Cyongereza, ntibibaho, cyangwa Ubushinwa, ntibibaho. Ntabwo yavuga ururimi rw'amahanga rw'Icyongereza ngo avuge ijambo cyangwa agira ati, ntibibaho, ntabwo yakora iryo kosa, yanabihanirwa. Uyu mugabo baherekere perezida w'Ubushinwa bamusobanurira Icyongereza, nari nzi ko atacyumva, kumbe dore arakizi. Yabonye bikomeye, yumvisha umusirikare akomeje kumuhata ibibazo, atangiye kuvuga Icyongereza. Bivuze ngo yumvaga Icyongereza ariko akabwira umusemuzi ati "Nsemurira." None atangiye kukivuga. Mbega batangiye kumwe. Twagombye kuba dufatanya, ariko dukomeje kugenda twatakwa n'abantu tutazi benshi cyane. Warlords, pirates. Ati twe n'abiswe ba warlords, ni imana z'intambara, ba pirates, ba bandi bya rushimusi b'amato. Sasa perezida w'Ubushinwa yatangiye gusobanurira uno musore waje ahagarariye Amerika, ariwe Tom Chandler, amubwira ati natwe ntabwo ari twe, ahubwo dukomeje kohereza abantu ngo bagiye mu gikorwa cya bumuntu cyo gutabara abantu, imiti bakayitwara mu bwato, ikaza hakuno itwaye za missile, ari bwa bwato burasa bwa kirimbuzi. Kuki se mutohereza za Croix Rouge ngo zizane imiti, mukohereza muri Aziya ubwato nka buriya bukomeye bwarasa buriya bwato? U Rwanda nabo bari pros, ni abaporofesiyoneri, mbega ibyo bakora barabizi, ntabwo ari b'abasivili. Usanga umusivili ngo yafashe imbunda ari kuza arasa ibyo atazi. Abantu basirikare babonye abantu bari bahanganye nabo ni ba pros, ni abaporofesiyoneri, ibyo bakora barabizi, baratojwe. And they wanted hostages. Ndetse n'ikindi, bashakaga imbohe zo gufunga, kuza twinginga dusaba imbabazi, tubwira ati byabaye muri Vietnam ntabwo ari amakosa y'igihugu cya Vietnam, Vietnam irarengana. Sasa Abanyavietnam batangiye kuza gusaba imbabazi Amerika, bavuga bati ibibereye muri Vietnam nta ruhare Vietnam yabigizemo, bigaragara ko hari ikindi gihugu kiri hafi hano cyateje kiriya gitero shuma.